so imache twayivugaho yari imache twa dukeneye amanota cyane kuko mu imache ya kabiri tugiye gukina nayo kuko imache ya mbere twaratakaje twagiye kwa Rutsiro dutsinda igitego kimwe ku busa kuko twari tuje imache tuyifite cyane tuyifite inyota kuko twashakaga gutsinda cyane kugira ngo turebe ko natwe twabona amanota atatu kuri atandatu so twayabonye rero cyari ikibuga kitoroshye kuko ariko icyo twasabye abana cyane nuko bashyiramo aggressive cyane bagashyiramo ubushake bagashyiramo ishyaka cyane kuko ubona ikibuga kugira ngo kitworohere gukina tactique tuba twumva ariko mu by'ukuri n'abakinnyi bagerageje kumva tactique twavuganye yo gukina nicyo kintu kidufashije kugira ngo no match tube twayitsinda adversaire ntabwo ari mubi kwa adversaire urabona ko arakina kandi ekipe iri jeune ko urugira ngo nabo babonye ko barajya kungana ekipe iri jeune ko babonaga ko nabo ni amahirwe babuze kuko muri football aba amahirwe ariko ubonye ko bagerageje nabo kugera imbere y'izamu nuko batabashe kubyaza umusaruro amahirwe babonye naho ubundi ntabwo adversaire ari ekipe mbi ni ekipe nziza cyane imbogamizi so bibaho kuko abakinnyi urabona kuko deja ni match za mbere kandi twatangiye dusa nkaho dutinzeho gatoya urabona ko aracyabura automatisme ya entraînement ntabwo biraba neza cyane ariko turi kubona ko aho turi kujya turi kugenda byiyongeraho gake gake ku byo kuzagera nko kuri jone ya 4-5 ubona ko abakinnyi bamaze gufata ritme buri wese ameze neza kandi n'ikindi ngira ngo wabonye ko ari abakinnyi ubonye ko batarangije match kandi batagombaga kuvamo ariko ni marque d'entraînement Maka na trana makoba we na madeshiri ni ikibazo cy'imyitozo batari gukora kuko twatangiye dutinzeho ariko byarakemutse ubu ngo twatangiye hamwe twese turi kumwe na ekipe turi kugerageza rero kugenda tubakoresha imyitozo kugira ngo babashe gukomeza gushyiramo imbaraga mu itaha kakanya deja turi kubonye victoire so umujyo cyangwa umurindi twebwe tumva tugomba kugumana nuko twabona insinzi twaguma mu mwanya wa victoire cyane kuko game y'ubutaha nayo tuyishaka amanota turashaka amanota nago dushaka guhagarara adversaire natwe ubu tugiye kumwitegura ku buryo buhagije hari amakosa amwe n'amwe twabonye tugomba gukosora nubwo twatsinze ariko dufitemo amakosa menshi cyane tugomba gukosora kugira ngo tubashe kwitegura adversaire ubutaha.